Niko mpano y'Imana ngo kakajwi ushaka wagira ute? Kajwi we nshaka namwohereza ikuzimu. Hajya ya mpano, kakajwi ngo wamwohereje hehe? Kajwi sinamwohereje mu bitaro. Kakajwi ngo umaze iminsi ugize ute? Umva, maze iminsi nararwaye. None se kakajwi, kwa muganga baguhaye imiti biranga? Neza neza, bampaye imiti kunnya biranga. None se kakajwi, nta kundi kuntu wari kubigenza? Narasunikirije. Ngo uti ngo ariko? Ariko n'imiswi zanze kuza. None se kakajwi, kwa muganga ntabwo bagupimye? Kwa muganga barampimye babura indwara. None ubwo? Ubwo imisonga itangira gutera mu misatsi. None se kakajwi, ko nzi ko iyo umuntu arwaye kanseri atarya, buriya uracyarya? Neza neza, sinkirya. None se kakajwi, watangiye ufatwa gute? Rubaga impande yahise imfata, imisonga ikazajya iterera mu kibuno, igakubita igakubita. Nuko hanyuma se? Nkumva na nyababyeyi itangiye kugira iseseme. Sikovi, ni icyo wabwira abakobwa bapfa gushaka uko babonye? Ushobora kwikururira ibandi uzi ngo wazanye umugabo, uzanye ibandi ryo kukwiba. None Sikovi, ni iki wabwira abahungu bapfa gushaka uko babonye? Wikururiye umukobwa uzi ngo wazanye ikizungereza, ubonye umugore muzima w'umutima, nawe uzanye umujura wo gutwara imitungo. None Sikovi, namara imyaka 5 nihanganye. Imyaka 5 urega umuntu ufite intego yayishinyirizwa. Nuko imyaka 5 yashira, Sikovi, bikagenda bite? 5 yashira, icyari intama akikunkumura, ingwe igahagarara. Jack, wabimenye ryari? Icyo gihe byari 2014 ahari. None se Jack, tubwire, wigaga mu wa kangahe? Niga mu wa gatatu, niba atari mu wa kane. Sogonderi cyangwa pirimeri? Pirimeri mwana, urumva nkiri muto byatari. Ngo uwo muhati ngo nibwo yaje? Uwo muhanti nibwo yaje, aravuga ngo nimuzongere gukubita uno mwana. Ngo niko Nzovu, ngo nta maguru uzagira ute? Njye nta mugore nzapfukamira. Reka reka. Jamais, jamais. Niko yakagira icyo mbwirira Nzovu. Nta. Reka reka, niko Nzovu, ngo uri akagabo, nyumvira jama ndagasa. Akagabo wavuze ko ndi umugabo. Niko Nzovu, ntabwo wapfukamira umugore wakoze ikosa. Njyewe. A few moments later. Niko Nzovu, uvuze ngo iki? Reka nkwereke ikimenyetso. Mbabarira mama Sandrine, reka ngupfukamire imbere y'Imana. Oya, reka ngupfukamire mama Sandrine, ngire mu Ngaho wongera wakareba, ntabwo wapfukamira umugore. Umugore wamupfukamira. Niko yaka, wagira ikintu mbariza Nzovu? Kunywa inzoga kuko utajya ufungwa, kuko hazagufungwaho nawe ugakubitamo n'iminsi. None se Nzovu, ngo wogire icyo usubiza yaka rero? Ega yakareka nkubwire, twebwe Kontorora umutwe inzoga wacu kuko ari munini tuzi ubwenge, wowe ntabwo uzi gukontorora. Niko Nzovu, ngo utiyakagize ute? Reba, ugize amahirwe uvuye Indera. Niko Nzovu, hajya Indera ni hehe? Hariya bashyira abarwayi bo mu mutwe, ugize amahirwe uvuyeyo. Ngaho Nzovu, ugira icyo ubwira yaka. Yaka, mu izina rya Yesu, nta nyabingizi iwacu, ahubwo ni karande zawe iba. Ese Nzovu, reka nkubaze, raporo y'ibyo bintu by'Indera wabikuye hehe? Raporo se? Eee. Ega yaka ni inshuti yanjye, turaganira yaka. Reka reka, noneho amakuru yose yaka yarayakubwiye? Yarabimbwe ngo harimo n'umusazi ngo tureshya, ngo niwe ngo wirirwaga akora defile. Niko yaka, uwo muntu wareshaga na Nzovu bamwita nde? Bamwita Gatatu. Niko Nzovu, ngo ntabwo wari uzi iki? Uragenda nzi ko Indera nta barwayi bo mu mutwe bagufi babaho, ari abarebare gusa. Niko yaka, ngo wagira icyo ubwira Nzovu nyine? Murareshya neza, bamwita Gatatu, yirirwa yambaye ubusa mu Njyewe wanyereka. Si ubundi yaka, wagiye Indera kubera iki? Njyewe rero nagiye kubera ubusinzi. Reka reka, yaka, byagenze ute se? Njyewe narasinze ndarwana, bamfata nk'umurwayi wo mu mutwe. Egoko rata Nzovu, ugira icyo ubwira yaka. Use mu bantu banywa inzoga ni wowe bapimye bashyiramo ariya ni tesiteri, bahita babona ko urwaye indwara yo mu mutwe kandi ari inzoga wari wanyweye. None yaka, ni icyo wasubiza Nzovu? Umuntu ni umusazi, Nzovu warasa. Ariko Jack, narumvishe ngo urasambana. Ndasambana, mbibabwire. Ngo twicare tugize ute? Mwicare mubizi. None se Jack, ko nzi ko gusambana ari icyaha, wabiretse koko? Ngo gusambana ni icyaha? Ni icyaha nyine. Icyo cyaha nzakizire. Ndakubujije, rekera gusambana. Ntabwo wabuza gusambana. Ariko Jack, urabyanze neza neza? Ndahangaha ndidekaraye, ntabwo nzabireka. Ese Jack, ba basore bari birara aho ngaho muri Kigali byaje kugenda bite? Uyu munsi barashima Imana. Reka reka, uyu munsi ngo ni abasore? Uyu munsi ni abasore beza. None se Jack, ba bakobwa nabonaga aho ngaho muri Kigali b'indaya byaje kugenda bite nabo? Uyu munsi ni abakobwa beza. Reka reka, none se n'aba babosi baduha akazi bakaduha amafaranga make byaje kugenda ute? Uyu munsi ni ababyeyi beza. Ese ubundi Jack, ko mbona ubuzima bwagucanze, wazigira ukuzimu ushaka amafaranga? Niba koko uko kuzimu kubaho nk'uko muza muvuga ngo ijuru rirahari. Kandi Jack, wabona ubipinze. Uko kuzimu kuri hehe? Munyere ku muryango njyeyo. Si ubundi Jack, ko ndi kumva ubishaka, wifitanye umwete, uri kumva ushaka kujya kuzana y'iki? Njye gukuraho izo mbaraga mwirirwa mushinja abantu, muvuga ngo bafite imbaraga ngo zidasanzwe. Niko Jack, ngo ajye ngo tukwereke iki? Munyere kuko kuzimu, njyewe Jack, izo mbaraga ntafitiye ububasha. Ngo ugende ujye kugira ute? Njyewe njye kuzakira wenda iyo mitwe yanyu byibura izungurutse icuritse nyicuramure. None se ubundi Jack, nugerayo urabaza ngo iki? Kuzimu mujyemo, nibarize Satani bwati izo mbaraga nkwereke utuntu nikore.